Mpa amafaranga yanjye. Iriya supermarket niyo ujya wihahira. Ndashaka amafaranga yanjye. Nzahindura amafaranga, nzaguhisha kuko ni urutoki ijisho ko naruhekeye, nzaguhisha amafaranga bwawe, va hejuru. Yaka, ubundi ko nzi ko abantu bose bari kuza hano ukababwira ko uzabishyura ejo, amafaranga ubundi uzayakura? Ubundi ko nzi ko wowe nta kintu tujya twikopesha muri butike, n'ibiciro wafashe muri alimentation? Bivuga afashe ibiki? Amafaranga nzabereje kuri mobile money. Hari iyo ugira, hari telefone ugira wowe? Atayigira se, ugasanga twibara telefone muri uru rugo. Wowe ntabwo uri umugore muri urwo, tuza twe tuvuga ibibazo byacu dufite, ntabwo ubizi. Yabimenye. Ujye urazi ibibazo byacu wowe. Chéri, chéri, ngwino turye ibiryo byahiye. Ngonde. Iyi niyo breakfast waraye rwanyonga. Uyu munsi ushobora kumbera mwiza. We aha, aragiye. Tugaruke hano. Harya ni amezi angahe utanyishura? Ntabwo mvuze tubayemo. Urabona ahantu nagutuje ibyiza byose, uba warangaye mayanjye. Ariko bose. Iki se? Nari ndi kuyashaka. Waretse ejo nkazayakohereza kuri mobile money, nk'umunsi w'uyu munsi gusa, ntunsohore bose. Singusohoye. Harya nangahe? Si amaze kuba 6? Bose, ndayashaka ejo rwose, azaba yakugezeho. Wazagusohoramo ejo se kandi afite Bose, ikigore? Ejo nibirenga unsohore Afite rwose. umugore, dore n'abaturanyi. Wowe kiriya gituranyi kimwe gisa nk'ikikoreye mugenzi wacyo. Erega buriya, buriya uri kubona kiriya kigore, buriya niko utabizi, nitwe twakuze neza, twakuze dusanga byose byeze. Erega buriya birahiye. Noneho reka nkubwire rero, sibyo? Ejo nzaza, ningaruka urabona bariya bose banyishyuye, ano mazu yose bose banyishyuye, ariko ni wowe unaniye amezi 6 ugomba kunyishyura. Ejo ningaruka amafaranga yanjye yose, urukumva? Ejo ndaguha rwose, nyakuze. Bimeze bite? Sawa. Ko tubyukiye se, ni amahoro? Buriya nk'uko nzi nyiri ibyondo, ariko yaka, reka mubwire, burya ugira ijisho rizima, nuko iryawe rimwe ryapfuye ry'akamoso, ariko iry'uburyo rirareba. Ushatse kuvuga iki? Utambwira ko uje kwishyuza amafaranga. Nayo ije kwishyuza. Uzi ko amezi 6 ageze atanyishyura? None se ntabwo bibaho ko umuntu atarabona amafaranga? Si ibintu bisanzwe koko? Ntabwo wakihanganira umuntu kugira ngo abanze nashake? Banza 10,000 aho ngaho. Kumva madame wawe nawe namufashe neza. Ngo angahe? 10,000. Nugira amahirwe ukabona n'1000, maze ndebe ko unsohora, amafaranga yawe nzayaguha ejo. Ariko sha yaka, ibyo wigira byose nzagufata mu munigo. Kumva nze nyandike sha, amezi 6. Ubwo muzanyishyura angahe? Ubundi warize? Aba nguhaye kumwe n'igice. Yalla ba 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 ba! N'ibi bigori muri kurya, muri kurya ibigori. Ubwo se hari ibyo waguze? Sawa. Ubundi wowe nta kuntu. Ndakubwiye, nugira impano ubona n'ukwezi kumwe, kuko nta mafaranga dufite kabisa. Si ngo wese mwibarize. Ko mujya munkinisha. Nayubatse muri he? Aho kukibanyiriza mu kazi ibintu wowe. Amezi 6 mugiye kwishyura kumwe, ubu bamusigayemo amezi angahe? Kuri muraseka, mpa amafaranga yanjye. Iriya supermarket niyo ryagiye ihahira ubu ruzana udukobwa ututeye nk'inka imisereba. Urampa amafaranga yanjye, ndashaka amafaranga yanjye. Nzahejura amafaranga, nzaguhesha kuko ni urutoki ijisho ko naruhekeye wayafite amasomo. Uranda washobora wowe ugize ngo igihe utari nk'urukwavu nahita. Ako mwese ko bifuza muvuga nabi, uvuze gake ntabwo twakumva. None nyumva se urama yanjye, none nyumva neza urama yanjye. Ese kuvuga cyane nibyo bituma Tabwira bagwisha? umugore nabi. Ni uwawe se do? Ntabwo ari Wowe uwanjye. ujya uza gufata ibigo by'abakobwa, ese ubundi akaganga ngo ni akagore ka uza Akabotike kawe ucuruza utuntu. Uzaba zirane supermarket we ni supermarket. Bivuge neza. Shikaza kuza kuzifata uri kumwe n'abagore. Ntibiciro muko. Kabaze. Muko ibiki? Kandi nanjye mperuka kumubona rifite n'agakobwa keza. Aturavuga arate ntabwo arate nk'umusumari wa 15. 15 gusa. Ngendera. Urampa yanjye, ariko iriya supermarket ntabwo. Amafaranga nzaguhesha. Urampa yanjye we. Nzaguhesha amafaranga bwawe, va hejuru. Yaka, ubundi ko nzi ko abantu bose bari kuza hano ukababwira ko uzabishyura ejo amafaranga, ubundi uzayakura? Ejo ubundi ufite Oya, kwanza ufite akazi, uzahembwa ejo. ugenda. Amafaranga yawe kugira ngo tubone ukuntu dukemura ikibazo cy'ura wowe wabaye wigendera. Ubundi ko nzi ko wowe nta kintu tujya twikopesha muri butike, n'ibiciro yafashe muri alimentation. Bivuga afashe ibiki? Si imineke wafashe n'amandazi na za keke? Imineke. Ngewe. Nta mineke wafashe? Ngewe ni imineke ngewe. Nta mineke wafashe muri botike yanjye wowe. Cyangwa amafaranga nzabereje kuri mobile money. Hari iyo ugira sare telefone ugira wowe, kazi kurya gusa, kwabuka abana b'abandi. Atayigira se, ugasanga twibara telefone muri uru rugo. Wowe ntabwo uri umugore muri urwo, tuza twe tuvuga ibibazo byacu dufite, ntabwo ubizi. Yabimenye. Ujye urazi ibibazo byacu wowe. Mvera ku mugore we, reba ngewe. Ntabwo yari umugore wawe, ndashaka Ni igice kubona. ariko ntabwo ndi umugore wawe. Ni inshoreke yiwe wowe, ni inshoreke iyi, ni inshoreke yawe wowe mujya Ariko mubabwiza muje ukuri. no gutukana. Nanjye kamwe k'igikara niko nzi. Ko twari tuzi kamwe k'igika ariko ubanza impande ibyo n'ibindi. Yewe, mfite umugore w'igikara ngewe. Musa n'uwisize siraje. Igitukutuku ushaka. Isiraje. Ubu ndavuga kandi gasa n'akisize siraje. Oya, tureke ibintu birebire, mwaje kwishyuza amafaranga yanyu n'ejo tuzayabaha, musohoke mwigendere. Chéri! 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 Ngwino turye ibiryo byahiye. Niyo murabwira. Ese bari guhamagara. Erega ninjye wakuze byizi buriya wasanga. Ubwo ni mwebwe ko muri babiri bari guhamagara. Njyewe. Inze. Njyewe. Chéri, yaka ni weye, ni we ndi guhamagara. Ndakubwira. Ngonde. Reba hariya baguhamagaye. Bari kuguhamagara. Niba bari guhamagara abana. Mpamagara sisi, mfite umugore wanjye. Oya. Uriya arangabuye. Ni twaba urimo hamagara. Ni njyewe. Chéri, ni we yaka mwana we yaka. Wowe. Aragiye. Ese ko Arigendeye. Ibiki se? Fata ibyawe Oya, hariya. nawe nambwira ukuntu bari kumuhamagara. Imitonore. Chéri, ngo byahiye. Do. Njyana yesu Do. utamusobanurira. Do. Do. Oya, urambwira ukuntu bari kuguhamagara ariko Injira mu nzu, urabisobanura. injira mu buriri. Ngo byahiye hano ntabwo wariye. Umva, atatubeshya, atatubeshya. Kiriya gitomate. Nukijya kiri ndarekera. Ngwino ugishyize mvuga we ntabwo. Ukamubwira ubundi njyewe ubona si amezi 6, ariko do kimbikira areta bane amezi Arareshya 2 yose. nk'ikibazo uyu nguyu areshya nk'ijana. Ndayagukuriraho. Yewe. Muguhe mupasi. Ndayagukuriraho amezi 2. Bakuraho amezi 3. Abi. Imineke yanjye se ngewe? Navayo nawe urajyayo. Wowe biraba bihwaniyemo. Nta kindi kintu uzongera kunyishyuza. Reka njye mbanze, reka njye mbanze. Reka njye, reka bane n'ibyondo ese inzu ni yawe. Reka uyiwamaze abanza. Yanze. Bite? Urabona ano mazu burya nayubatse, urabona bariya bose bari baryamye. Ibyo se by'amazu uri kumbwira ngo bimfashe iki? Urabona. Hari idani nkurimo. Nawe jya wishyura, ahubwo ngomba kukugabanyiriza amezi nk'atatu buriya, ariko nyine kutanyakiriye twinjire mu nzu. Toka hapa. Nta dani nkurimo. Niyo mpamvu buriya ngomba kukatura nk'amezi nk'abiri. Nta deni nkurimo, ariko n'inkweto mbi wagira ngo sirangirodi. Ndetse kutanyakiriye twinjire mu nzu. Umva, ngira n'ikibazo cy'amarerije, ahubwo iyo mbona abantu nk'abo mbabarira. Nshobora kuba nagonje, tuzabonana. None yarerije gusa. Umva se. Papa. Kumva babarira mbe nyir'ibyondo hano, ukumva hari icyana nzanye nkibeshye ko aya mazu yose ari ayanjye. Babarira njyewe umubwire ko ari njye nyir'ibyondo hano. Sha mutabiriremo hano, sha icyana gihiye. Ako kantu ko njya bumva ma. Agura akantu. Ariko reka mbanze nkubwire, ninde ugiye kuba nyir'ibyondo? Mbe nyir'ibyondo, hari icyana Hari nzanye. itafari na rimwe wari wazana hano? Hari itafari na rimwe wari wubaka kuri iyi? Reka nkubwire, ibyo uri kuzana ngo ujye kuba nyir'ibyondo, inzu zino nzu nazubatse mwese muryamye, ni ikihe cyane? Ni icyana cyiza, nawe uragitamira, uzi amata gifite. Icyo gukundira gisa n'ibyana. Ibyo wigira byose, keretse niba ugiye kuzana icyana gihiye, nawe nutazana igihiye n'inzu umunani umunani yose, nawe ubundi nuzana igihiye nawe urabyumva, ndahita ukaturira amezi 2, ubundi uzane icyana, ntubyumva se? Ariko reka nkubwire, ibyo kuba landlord wawe uramujyana iwawe. Wambabariye koko, wambabariye mwino, wambabariye mwimeraho kuko aya mazu yose ari ayakamuha. Ubaye iminota 20. 20 minutes gusa. Nuyirenze urabona. Ntabwo nyirenza, ni iminota 20, nayo ni myinshi kenshi. Genda umuzane, ariko kibe gihiye. Aya mazu yose ubona ni ayanjye, wumva agafaranga karara, ariko kuki muba mutakoze amasuku hano we? Aya ntabwo Kase ko numvishe ko Ikaramu y'iki? Kuki mudakora isuku hano Sorry chéri, iwanyu? aka ngaka none kaje no kuntu burakangura. Nzakwirukana hano wowe, chéri, vuba twigende. Uza no kuntu uburira umbwira ngo aka niko kari ka nyiramazu. Aka ni agakozi kanjye. Karenga Niko kambaye gashinzwe inkweto isuku hano. y'injyahura uza uvuga ngo Niko gashinzwe isuku hano mu gipangu. Twiri twigendere. Tujye kwijyana. Nyir'ibyondo. Kuki muba mutakoze amasuku ahangaha di? Kuko nzabirukana, nzabicisha imyinshi, nakumena aya maso sense. Amasegonda 5 ra. Uzi ko mumenyera ako shayaka? Kamubwire, kuva ryari umenyera mu mazu yanjye? Cyane naguhishiriye byari bya filime, ariko wapi, aya mazu ntabwo ari ayawe. Umva se ubundi wowe, umva, n'iminota nari nabahaye irarangiye. Ibintu byo kuza kumenyera mu mazu yanjye nta aya, ntabwo nabyemera. Musohoke mugende wawe. Ibyo mwamwigira mu mazu yanjye ntabwo bishoboka. Se kumbeka wambeshyaga ngo amazu ni ayawe atari ayawe? Urakora cyane. Uyu se ni uwahe none? Ahubwo se wowe urinde? Chéri. Uyu ni uwahe? Ibyo bambwiraga koko ni ukuri di. Madamu. Uzi ko ejo bundi numvaga abantu bari kuvuga ngo uyu nguyu we chéri ibiki n'ibiki, simenya ibyo ari byo, kumbi uramutereta hasi. Reka. Oya, ariko reka kurwana, bansobanurire nawe. Ko mugiye Murekure. kuncisha umuriro. Bansobanurire nawe, yakora mubaza icyo. Mubaze ahubwo se ari gukora iki? Nyine banza unsobanurire. Ese ntabwo ureba aho dusohotse ntacyo uri kwivuga? Usohotse gukora iki? Iragira ngo usobanurire nibyo kuko ibyo avuga usohotsemo hariya. Abandi. Reka da, ntabwo tuvuye kwinyensebura hariya, reka da. Kugira gute ariko kuri Ese nuko wowe ntabwo uri kumva Ikinyarwanda? Oya. Tuvuye Reka da, ni ibiki vuga? Oya, uvuga. Tuvuye he? Eh? Ndi w'abandi rwose. Eh. Ntabwo. Urampa yanjye, ariko iriya supermarket nta Amafaranga nzaguha. Urampa yanjye we. Sorry naturel. Yakavuyemo. Raka iki kiryo se ntabwo gisohotsemo? Urampa amafaranga yanjye. Kuko ni urutoki ko naruhekeye, uraza kwishyura agatuza. Wagira ngo si nyiramazu utazi no kwigurira inkweto. Cyakora ndasetse. Reka nkwese ibyerekana ko wabaye aha gusa rwanda no gusana intebe. Ngo iki? Ubundi mumukubita iki mwese? Ok, bakunzi ba comedy rero. Abari mu Rwanda, abari mu Buraya, abari mu Burundi, abafana ba comedy, eba mukurikirane Mama Gafuku Comedy. Ndakubwiye, ebara ni comedy iraryoshye, harimo Yakamwana, harimo abakinnyi batandukanye. Ebara Mama Gafuku Comedy, mimi nakwambia ni grand comedy contre Yakamwana, grand comédien. Bokokamwa, mutashangala, tokosekisa bino mpenza, mutacheka. Eza ngai oyo mpenza grand comédien super sa Yakamwana. Bokoya kotala sikoyo Mama Gafuku Comedy. Thank you very much, à votre discipline. Ngai oyo Yakamwana, bilengi ya zambako.